Umuntu nyamuntu si ubunini, nyamuntu si isura nziza, indoro si inseko ye si n'ingendo. Umuntu nyamuntu ni umwe bose bishisha, si umurenganya si n'umuriganya. Umuntu ni mukunda abandi. Nyamuntu si umwe gicaha, winjira bagakangarana, si umwuka kukubira mu nda ye, hafi mu irembo bishwe n'isari. Abakire n'abakene usanga bisanga, ndetse n'aka kagombera akabando, ntawe umusaba ngo arinde asarara. Banyarwanda, banyarwandakazi, ndabashuhure cyane, mbifuriza amahoro y'Imana kandi mbifuriza gukomera. Baragisha none karabaye. Kiri gipeti ibyo umbwira birandya mu matwi, ibyo umbwira birandya mu matwi, ibyo umbwira si ubupfapfa, cyono hinduka. Biharaniye kubikuramo, biharaniye, mumbabarire, muntabare, murantabare, reka, ndacuranga ibiki mwakabyaramo. Umva, biharaniye kubikuramo, barangije mwakabyara, murantabare, we, barangica ngo ndabacurangiye amaririmbo. Kera nkiri muto sogokuru yarambwiraga, mwana wanjye ntukishinge abantu ntiboroshye, baseka babaye rubanda, bararuma bagahuha rubanda, bazi kwigira beza rubanda, batwika inzu bagahisha umwotsi rubanda, bavuga ay'abandi rubanda, ayabo bakaryumaho rubanda, ayanywera mu bwihisho rubanda, bagaseka abicayeho zinywebwa rubanda. Ho rubanda, rubanda, ye rubanda, rubanda, ye rubanda, rubanda ntiboroshye, nyabusugi ubihorera rubanda, nyabunarerere rubanda, rerere rubanda. Birakaze Abanyarwanda, reka mbaganirize mu kanya, babwire ikindi ku mutima, kiri ku mutima gwanjye, mbabwire ikiriho. Ubwo rero uriya mutipe ngo nakuriya muti ngo ntagomba gucurangira indirimbo ze, ewa narinzi ko n'icyo gihugu uvuga ngo abanyarwanda ngo ariko nabashuje, ahubwo mukomere cyane, ariko shira ibi mukanyiko ni kwa kundi kwa gutya, nta bindi. Abari mu gihugu ndaje baganirize namwe. Ubwo rero narinzi ko ambuza ngo igihugu ngo ni icyabo ngo kiratengamaye, anakibamo. Uriya ngo niba ari fokusi, niba ari ibiki n'ibiki ntazi, ngo niba ruziramira ruba rugira gute, naho kaba muri Finland. Bataye umugore wawe nawe. Rwose ngo bwumvikane, ngo biki n'ibiki, ngo rwose ngo nkunda abantu, ngo rwose ngo ibintu by'ubushyira hamwe, ngo Abanyarwanda ngo ntabwo utanya amoko, ngo n'ibiki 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 n'ibiki. Hajya umugore wawe wamutaye, usanga undi muri Finlande. Ubwo nirwo rugero haba urubyiruko, niryo ko mwubaka igihugu. Harewe cyakora washatse umuhutukazi da, wenda nibyo byiza, nibyo byerekana ko nguri imbere. Niba utaragiye kuneka uwo muryango washatsemo umuhutukazi, kuva mu Rwanda ukaza muri Finlande ukurikiye umuhutukazi, okay. Ubwo rero Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, mukomere cyane. Nizo mwagize weekend nziza, kandi nagira ngo bifurize kuza itaha izabe nziza ubutaha, niba bitagize neza, n'iyi ngiyi iyo ubushe niba yabaye mbi, itaha izababere nziza. Ubwo rero weekend yanjye muzi uko yagenze. Abantu ngo Inkotanyi zigomba kuza kumfata muri Denmark, ngo zikajyana mu Rwanda. Nahoze ndeba n'ibiganiro bya ya mateleviziyo yabo yo muri ntuza, yo muri Norvege, bashyize muri Norvege. Bashingiye muri Norvege na Suwede, ngo bagomba ngo Mukankiko, ngo Mico Myiza ngo yageze mu Rwanda, ngo Mukankiko niwe uzakurikiraho kubera gupfobya jenoside. Yarewe bicucu, jenoside nyipfobya hehe? Narababwiye ngo niba kuvuga ko data na mama bishwe, bakicwa na FPR, bagapfa ari Abahutu, bakicwa ko ari Abahutu, ari ugupfobya jenoside, nzayipfobya kugeza mpfuye kabisa. Sha umva, mwitegure, nzayipfobya kuva uyu munsi kugeza mpfuye. Niba ariko mwita gupfobya jenoside kuvuga ko ari Abahutu bishwe, kuko nabuze ababyeyi banjye kandi biciwe n'abandi Bahutu 500 ku Kabutare ku itariki 29 z'ukwa 7 94, Inkotanyi zari zafashe igihugu, zifite ubutegetsi, zirabica kubera ko ari Abahutu, zarabajogoraga. Abatutsi bari barimo Kinyarwandakazi, barimo n'abandi bana twari twajyanye, bari babakuyemo. Abana barasigaye, Beto yarapfuye, baravuze ati nimunyice, abakuramo. Amakuru twayahawe n'abantu bari barimo b'Abatutsi bajogoyemo, bica Abahutu gusa. None ngo ntabwo ari jenoside yakorewe Abahutu? Arewe, ngo muzandika hajya ngo gupfobya jenoside, ngo byari ngo Mukankiko ngo niwe ushubije, ngo niwe usigaye, ngo rwose ngo Mukankiko ngo niwe ukurikiraho, ngo kumujyana mu Rwanda. Nawe mwere mukajyana ngo ntambike, muzaze munjyane, murakajyana ngo ntambike, muzaze munjyane, maze ndebe ko mwega muzatura mungice, mudebe ko muzatura ku isi we nk'imisozi ya Ndiza ku isi yaremwe iracyateretse hariya, ndebe ko muzahaguma. Arewe ko murahanyica, namwe muzapfa, nzangayo imbwa itazasangayo, numva nzangayo imbwa itazasangayo. Nzangayo imbwa itazapfa nayo, nzangayo imbwa itazapfa, ndabisubiramo nta n'isoni. Arewe sha, muri ibicucu, nzabisubiramo inshuro 1000 ko muri ibigoryi, inshuro 1000, inshuro 500, muri ibicucu, nta bwenge mugira. Ubwo rero ngo bakabakoza mukanje ngo kumwica cyangwa se kumushimuta, ariko se mwanshimuta mukancisha kuri aeroporo, mwanyambika se masike, kitse munyambitse masike, mukansinziriza, mukanyambika masike, mukajyana simvuge, simbashe kuvuga, mukanjyana wenda mwakijyamo ibihubiko, mukagera kuri aeroporo na masike wenda y'undi muntu utari njyewe, mwakoze indi pasiporo y'umuntu. Ariko se hamwe nk'ubagiye bagatera igikumwe, mwashyizeho indi masike iyo wenda y'indi pasiporo y'undi muntu, mwahaca gute? Muri ibicucu, kushimuta byo ntibishoboka. Igishoboka ni ukunyica, wenda mukaza nk'umukandasi cyangwa mukangogesha imodoka. Ibyo byo byashoboka. Wenda kunjyana mu Rwanda ngo jenoside ntibishoboka, ko nta jenoside nakoze. No guhimba ikirego cyangwa ntibyakunda, kuko bariya murimo muhimbira cyangwa se aho mwagiye muhimbira hari kuri wenda icyo bari cyo wenda cyatumaga mubabeshya. Ubu muzajya imara muvuge ngo mukanyiko rwakoze jenoside yishe Abatutsi marasi. Arewe, indege yaguye ndimara mu Rutobwe niho yaguye. Ndi nabisobanuye ko mu gitondo kare mama yabyutse akankomangira ku idirishya, nari njya mu nzu ya musaza wanjye, ntabwo nari njya mu nzu nini ya papa. Araza arankomangira ku idirishya ati: "Sylvia we, kinani cyapfuye." Kuva icyo gihe ku itariki ya 7 z'ukwa 4 navuye imara duhunze nko mu kwa gatanu kuri wanjye mu kwa gatandatu, nibwo nahunze, twahunze. Inzira twaciye narayanditse mu gitabo aho twaciye rwose. Turagenda turazenguruka Nyabikenke na Nyakabanda, turagenda tujya muri, turambuka hakurya tujya muri Kibirira, turadeviya tujya Kibuye yose, dusa nk'abayitaraverisa, twarageze gutya twamaze kwandika ikiraro cya Nyabarongo, aho twakomeje umuhanda munini nyine ujya ukomeza kujya ku Gisenyi, tuca ku ruhande, ducinjirayo ijya ku Kibuye, duhingukira Rubengera n'amaguru. Nasubiye imara ryari? Naragarutse mu Rwanda abandi barapfuye, nasubiyeyo mu matongo nko muri 95, wenda nko mu kwa mbere cyangwa mu kwa kabiri, ibintu nk'iki, cyangwa se muri 95, 94 irangira se. Oya, ntabwo nagiyeyo 94, 94 irangiye ntarasubirayo, 95 iratangira ahari mbere y'uko tujya ku ishuri, nibwo nagiye mu nzu, nterura urufunguzo aho rwari ruri, aho bari twari twarusize, twari twarubitse, bari barurekipeye. Nagenda ninjira mu nzu zitagira abantu, mwaravuyemo inzu yuzuye. Nicyo kintu cyangoye cyane, cyangoye cyane. Ndabizi ko izindi zari zarasenyutse, z'Abatutsi bari barasenye ndeba, babasenye ndeba rwose ku mugaragaro. Kandi navuze ko ninjya no mu Rwanda ubutabera bugomba gukorwa, abasenye amazu y'abandi bagahanwa, abo niboneye ngewe ku giti cyane bagahanwa, keretse ari mu nyica mbere. Ariko nibishoboka abo niboneye bishe abantu bagomba guhanwa, n'abatwaye amasaka, amasambu yawe, n'abayahinze, n'abagize gute, abazaba bakiriho. Ngewe none ngo Mukanyika yakorewe jenoside, apfobya jenoside yakorewe Abatutsi, apfobya jenoside ikirere cye. Ey. Hari ahantu mutoneka mu mutwe, hari igisebe mutoneka kiva amaraso kwa kuri, ugakubitamo nk'icyuma gityaye mu gisebe, mu gisebe ugakubitamo icyuma gityaye, urumva arewe. Ariko muzi ko ibintu byabaye muri 94 umuntu yumva bimeze nk'ibyabaye mu cyumweru gishize, kubera ko byatubayeho ntidushyingure, ntiturire, ntitubashe ntituyagirwe, ntitugize gute ha na bariya rero badutoneka nyine ngo Mukankiko ngo arabasakuza, aratukana, Mukankiko arwanya guhamba kuri interinete. Umva, bantu mushyingura kuri interinete, simbabujije, ariko ababitegura nzi neza ko ari uko mwashyinguye ababyeyi banyu. Abandi muri gukoresha gushyingura ni abo mukoresha nyine nk'ibikoresho byanyu, mukababwira ngo baze ngo bashyingure kuri interinete, kubera ko hari ikindi kintu mubakoresha cyangwa mubatezeho, cyangwa se nabo hari ikindi kintu babashakaho. Warashyinguye, warapfushije nyoko, ntumushyingure akazimira. Ntushobora gupanga kugenda ngo wandike izina rye ngo kuri interineti, ngo ahantu ngo ushyireho ngo indabo, ngo iki. Wowe washyize indabo kuri mama wawe, urabizi neza ko harimo muri iyo aho hantu mu mwobo arimo neza, uko aryamyemo neza, uko wamuryamishije gutya, urumva, mu isanduku, imyenda wamushyizemo urayizi, wamwambitse, nubwo wenda yaba ari amagufa, ariko urabizi ko ari mama wawe baramutaburiye, urabizi neza ko ari we, urabizi neza ko amagufa araye ari mu isanduku ahantu mu gitaka. Niyo mpamvu mupanga ngo abantu ngo baze ngo bahambe ngo banyina mu mwuka, ntabwo ni virituweli, ariko muranashoboye arewe ngo ama interineti ngo ntacyo azaba, ngo ama interineti ngo ni ubuziraherezo, ngo ama interineti ngo ni ubuki n'ibiki. Arewe mama shege we, izo interineti zanyu ngo ni ubuziraherezo harya ngo ni iki? Ha? Ariko ejo bundi mu Burusiya nta bintu numvishe ngo byari byabashimira ngo babirashe ahari cyangwa se ngo bageze gute muri ya ntambara na Ukraine, niba ari Ukraine, niba ari ibiki, ntabyo numvishe ngo byazimye, ngo bapfutse, niba ari amabanki, niba ari ibiki. Arewe kuri nayo mantere, ariko umutekinisiye apfuye, umutekinisiye ubikora apfuye, cyangwa se bakamufunga wenda yiga cyangwa yize ntabikore, ngo ni ubuziraherezo hano. Ni ukuvuga ko nimusubira mu Rwanda muzajya mwongera mukishyura uwo muntu, mukaza gutunganya imva zo mu gihugu, mukaza gutunganya n'izo mu Rwanda. Reka mbireke mama we, ngo ndwanya ngo ibiki n'ibiki. Icyo nzi cyo ni uko nzabisubiramo nabyo inshuro 1000. Ni ubujura bwo kuri interineti bwitwaje interineti, ni ubujura. Niba ari mufitiye impuhwe Abanyarwanda bafite agahinda, gukiza imitima y'Abanyarwanda, ngo ibintu by'isanamitima ntibigire ubuntu bwo kwishyura. Niba ari guverinoma ikunda abaturage, ishaka gufasha abantu bababaye bafite agahinda, umuntu wabuze abantu akabura muri Kongo, wageze mu Rwanda agakubitwa ntabone akazi, akaba ashaka gushingura umuntu we, ntibigire ubuntu. Arewe iyo guverinoma ngo itava ngo nta mafaranga ifite ngo ngo muzajya mufasha abantu ngo badafite. Ariko se nk'umuntu uri mu gihugu udashobora wifitiye ubwoba no kuvugisha ngo aba muri guverinoma bo hanze, harya abo muramukiza gutera? Umuntu uri mu gihugu uri mu gihugu wabuze wasize abantu muri Kongo, akagenda za tingitingi bakamucyura, agateye abantu be, akaba afite adafite n'amafaranga n'atanu yo kugira, ngo mushaka kumenya ngo abantu ngo bapfuye hajya ngo mubare, muzamenya umubare w'abapfushije bafite amafaranga babakurikira. Voilà. Ariko umubare w'abantu bapfuye, Abahutu bishwe, ntabwo mushobora kumenyera ngo kubera ngo mukurikira bishyuye kuri interineti. Hazishyura abakire, umubare w'abakire muzawumenya. Abakire bafite amadolari 150 wo muzawumenya rwose, muzawumenya. Ariko umubare w'abapfushije abafite agahinda ntimushobora kuwumenya. Kubera iki? Kubera ko mwagize mu bujura murishyuza. Hariwe umubare w'abakire babakurikiye, abo ba sekideni bazashyiramo bene wabo, abo ba minisitiri bazashyiramo bene wabo, ariko umubare w'Abanyarwanda bababaye bari muri Afurika bapfushije n'abakicwa ntimushobora kuwumenya, kubera ko muri bijura mwishyuza. Voilà. Wenda iyo mushyiraho ubuntu, iyo mubigira ubuntu, wenda nkanjye nari kuzajya nshaka kuvuga nti kuko sinshaka gushyiraho mama, niba hari n'umuvandimwe uzamushyiraho ubwo nzamureka kabisa, nzamureka, mfite aho nzamureka njyewe. Kiza nashyiraho wenda Dorosera gusa, ntashyireho irindi zina, ntabwo ntashyireho Serine Sigitini, ariko nimusangaho nisangaho mama kabisa tuzajya hasi no hejuru. Ntabwo mama agomba kujya muri interineti, yapfiriye ku Kabutare muri refegitwari aho yapfiriye hasi, bamutwikiye ku Kabutare ntibashyinguye. Hapana internet biki. Ariko muragasha mukura n'ibinyabazungura. Abazungu mu arawe. Okay. Banyarwanda. Reka nze. Ntabwo ndibaganirize cyane, nagira ngo mbabwire ibyo ngibyo. Tuba tugomba tuganire gahoro gahoro ibyo mu buryo abanyarwanda ngo bashaka kuza kumfata. Ariko se reka mbabaze mwabicucu ngo by'ibikotanyi. Reka mbabaze. Muraza muri Denmark ngo ngiborereze impunzi mukaza gusinya. Mwarangiza mukajya no guteza ubwega ngo mukanyiko. Ha? Kayicecekere idakora ntica umuti. Urukundo ntirwagere ijana rya nise ngicuranze harya ngo bavuga ni ngicuranze bavuga ngo mbacurangira mbaririmba abandi abana bavuka iwacu mu nka z'ikigikumba. Ndaguhinywa nziza ndaguhinda mutsani yayo n'umushwiri wose n'umushibuka w'umuhozi ebiryokaze ry'inka ndabaguhozeza yobariza utuze guhana nguhanike cyane wakizabisagwa yakanyikura ririmba Minyana nziza minyazeranga inyange nyamibwa zizishikisha ziza zicyura amarembo maze zisaba amarenga yuko amayeri wameze zindeze urwunge ngo nakora urwuri nubwo inka zisanzwe zisa n'izabisangwa ziruta izabisangwa. Kugira ngo inyungu zabo zidahohoterwa. Bene se abahinzi rero bagomba gushyigikira byimazeyo ingabo z'igihugu, bakitanga batizigama, ibyangombwa bose bakazinjiramo kugira ngo barengere urwabo byawe n'ubusigire bwa repubulika. Umva reka mbareke nkotanyi mwishe abantu mbabuza mwishe abantu ntawababwiye muhame hamwe rero sha inkotanyi. Reka mvuge no kuri ariko nabishyize muri audio nabahaye kare mbasobanura ukuntu Karinga imeze. Kagame yarapfuye kera muri ejo bundi kuri 23 azamaze imyaka irapfuye. Barimo babereka akantu k'agasore nyine kagenda mu mujyi wa Kigali kambaye masike karawe kihuta. Kagame ko mbe ese kambabaze mwabahutu mbere ko mwatunaraga ngo Kagame ngo ngararwaye ngo indwara ngo idakira ngo ngararwaye ngo ararembye yivuje ryari? Bigeze bababwira ko yagiye kwivuza ko hari corona? None se yarakize yagize kanseri yo mu bwonko ahinduka umusore. Iyo umuntu agize kanseri yo mu bwonko ahinduka umusore. Barabashuka kanura kagenda ese kagenda mu muhanda ntabamurinda babaje pe ko yajyaga yajya muri ahantu hose isi yose akayizenguruka n'abaje pe bashagata mu mujyi wa Kigali babagiye bari he? Yewe do muzamenya Karinga bibagoye. Mwashize, mwashize, nimuramukeho.